imana tugushimiye ko waturinze waturinze amanywa yose tugeze mu gicamunsi turagushimiye tugushimiye kubw'uburinzi bwawe n'urukundo rwawe rutandoreka ntuhabwe kandi ushyirwe hejuru mw'imana nk'igitutsi umuntu yagututse ukavuga ewa na tuno muntu kweri dupfu dupfuki twapfuye yagututse ngo uke ni umuntu wanutse ngo igice cyane cyo hejuru ngo ni ukuvuga amabere hanyuma ubwo minisitiri w'intebe we aba akora iki mu gihugu ahakurikirana na perezida ibyo perezida atakoze nawe arabikora arabikora kubera icyo isi ari minisitiri w'intebe urumva minisitiri w'ubuzima abashinzwe ubuzima minisitiri w'intebe se si ceyamani ngo wa mukobwa we kanzenye uwushakire ngo ufite amabere wagira ngo ni intumbi z'impinja indege yavuye i kigali igenda muri tanzania si wagiye muri romani hari indege yavuye i kigali ijya muri uwo irangije ikoresha isahani igica igarutse ikoresha iminota mirongo icyenda kandi abantu umubare w'abantu n'imizigo uburemere byari bimwe ubwo byagenze bite yavuye i kigali ijya muri uwo mpande ikoresha isahani igica isahani nkeya njya muri gare moshipadi ukurikije nyindi bya physique ukurikije fizike nukurikije ukuntuurumva ariyamoshi y'amashanyarazi iri kugenda ijimbere umwotsi waga nyuma cyangwa nawe nta ah. <laughs> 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 mwotsi cyangwawatwaje zanditseho ngo zivuga iki ngo um, so, iki um, cyangwa um, oya oh reka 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 -re. <laughs> nyakorahotubahe ikaze kuri ecoice vemwe <laughs> bisanzwe ni babu rwanda nizere yko mumeze neza nanjye meze neza kabisa ndashima imana ndumva ndi mu mavuta kubera ngiye kugana n'umukobwa mwiza yesu aimwasanga usuhuje ibintu utari byouri umukristousengerahez <laughs> kwagitwaza aho yazi ahasa abantu bose tutagira dusengera dusengera kwa gitwaza nta nsengera urabatijwe se aya ye ntabwo wabatijwe oke nisaba cyane ntabwo ufite isoni aya abantu bagira tictok ntabwo mukoresha isoni mugira isoni rayiti urazifite urazifite kubera ikivuze ngo abantu bakoresha tictok bona kubera yuko ukuntu na ukuntu bigoye umuntu ajya ahantu ha wenyine akikora ibintu nyine uri wenyine nta soni wagira ke we ugeze mu bantu urazigira serese ok sawa cyane uangire wibwira abanugukurikiye abenshi bakuzi kuri tiktok and agiye hatandukanye mm. nanjye ndaza aho nkuzi kugirang tuze kugaana tumeze neza cyane mm. ubundi amazina yose witwa ndeahkazina kezaandi bndahironzbabishakasnzabonabana beza ndahiro ndahiro ukina filime <laughs> eh, na brotaway Ndahiro wiri bose ni abana beza kabisi baravukana ndahiro varensi papisi nawe ni umwana mwiza n'ibyo n'ibyo eee ni beza nisaba cyane ngiye nkubona bwa mbere nakubonye eee oke najyaga mbona utuvido twa tictok bisanzwe ariko noneho mbonye mbona ikiganiro wakoreye kwa cita eee mbona taito yacyo reka nisemere abantu ukuntu yavugaga iriya tayito hari ikintu yari gutwaye aya nyize ngo we na nimba hari ikintu yari gutwaye ntayisoma yaravugaga ngo ndi mwiza barantuka nzira amabere yanjye agahinda byamuteye karakomeye kenshi wa TikTok yirekuye ino tayito nta kintu yagutwaye ibyo yavugaga ni ariko ako gahinda akarashizi e karigahariko ntiwumva ko nyine ntakintu yakubeshyiyeho nimba karigaharika gashira ariko ntakibazo nisawa cyane wesikoresha tictok ntabwo nyikoresha cyane ariko scrolling tu nkareba videwo niba utarisikoronga uno uzayikoreshe yo ni abantu bafite umutima ukomeye kubera iki baratukana abanyarwanda none uno bene wanya nubaga utu kwa mukinyarwanda cyinshi cyane nk'igitutsi umuntu yagututse ukavuga ewa haratun'umuntu ukweli dupfu dupfuki twapfuye yagututse ngo uke ni umuntu wanutse ngo igice cyo hejuru ngo ni ukuvuga amabere ngo ameze nk'intumbi z'impinja yeeee akaba igasekwa nk'akeza uzi ngugu setse iki uzi mpamvu uzi mpamvu nzezeze ni uko birakugereye mu nyuma bitava mu kanwa cyangwa muri tekisi umuntu akabyandikira undi muntu batazi mbaga n'umuziranye se oya ntago mba mu bazi buretse gato yarasanzwe aguforowinga ati kwa tananforowingaga simbizi ifoto wari waposita inzu urayibuka ni videwo wayinyeretse nimba wayibona iyo video cyangwa iyo, iyo, vid iyo video. Ina comment Eh videwoiao abantu wayisubijeho Na muntu wabivuga Oya namunaseoyaburetse ngo yakubwiye ya te wapostinze video ashira muri komenti ngo iki hmm. ngo wa mukobwa we kanzenye uwushakire ngo ufite amabere wagira ngo ni intumbi z'impinja njye njyewe nubwo ndabona intumbi z'impinja nange sinndabona akantu sinndabona n'umuntu usanzwe bafuye nange so gufata umubiri wanjye akawugiranya n'intumbi bafite ubugome bwinshi cyane wamugiye kuri akawunti yese ujya kureba usanga ntabwo ari katefishi bano bantu nyine uba usanga yakoze akawunti hari abafana banjye bagiyeyo banyoreza n'amasikirinishuti usanga ni ifoto y'umuntu hariho amafoto umuntu uzwi bazi ni wabo ariko nyine ni amubabariye w'umutipe se w'umukobwa n'utipe kanze njye gushakiye nyine ariko mpamvu tuzi ko abantu bo wagira ngo ni nubwo tuba turi mu isi ariko abantu baba mu isi zitandukanye angahe ndi kuyisubiza oke waramusubije hano muri novido wari kuvuga ngo iki wamusubije ngo iki ntago nigeze musubiza kuko si muzi ahubwo na hari abantu benshi bashyigikira yego niba nabwiraga ko nta hantu nzajya rege ni nomata wati ibintu byose mwavuga yego ari nko ko hari abantu bankunda basapotinga bizinesi yanjye nkora ibintu byinshi bakankunda nyine umuntu ukwanga nubwo yakugurira n'amavuta njyengwino ibintu bya skin care nta yaza ahantu wahostinze ariko umuntu ugukunda ukareka gukora uba nyine nawe umusebeje tu so i wasitaringu demu ko awu awu wezi bi deya yego none se ubundi ujya kuri tictok bwa mbere hari nka ryari ubungubu reka nkuriramo ndebe ngo ufite abantu bangana iki kuri tictok ujya kuri tictok bwa mbere hari nka ryari kugira ngo njyengwineshe bakore tictok muri sikororinga nyine nkareba ibyo abantu bapostinze ntabwo nyapfa gu positinga singora amavidewo ehh ni na benshi ba ngewe nanese ntago warunze yari ari nari nkuzi kuri tictok ariko mbona amavidewo ehh mbona videwo ngewe ntabwo mvuga ngo nge gusacinga umuntu ngo ntebe nkina postinga ntabwo mvura uwinge abantu nyine ni ukugenda nsikuroringa muri arice mu ibintu nyine birinda interesa akaba ari byo banyikomanda neza ntabwo ntabwo ndagira ujye kuri tictok bwa hari ibyari ubundi TikTok ya mbere nari mfite nari isibye ngiye hanze kuko nagiye hanze mbabize hama nyine ndayireka umwaka utangiye nashatse kuba mu umukontenti kureta cyane cyane yutubu kubera ko ihemba njye nkunda gukora ibintu byinjiza kandi ndavuga reka ntangire kuri tictok kubera ntabwo kifata ujye kuri yutubu nta muntu n'umwe ukuzi

sohometa mvuga reka nkomeze nandike videwo zanjye mu kinyarwanda yego hamanama hashitag menshi na ni kinyarwanda buriya n'abantu benshi ba baforowinga ni abanyarwanda n'abarundi n'abandi bo muri uganda yego uyu mwaka utangiye uyu nguyu turimo ukaba ugize ino mibare mwirenge mbikora nk'akazi kubera ko ndabizi ko ntabwo mu rwanda ticitoku ihemba ariko ishobora kugufasha ufite nka kampani iyo platifomu ukabona abantu bakugurira ibintu ya njyembikora nk'akazi yego none se mu rwanda ticitoku ntabwo ihemba cyangwa ahubwo bisaba hari imibare runaka bigeraho ntabwo ihemba handereti porasenti wowe ntabwo turi monitiza ubwo narinzi ko nge ticitoku ushobora kuyimonitiza buriya nabwo ari ababenda ba genero benda baba bafite imibare myinshi ntabwo baba bahembwa gwenda babona amafaranga mu bundi buryo kwamamaza facebook yo irahemba ariko tictok ntabwo ihemba ushaka kubona amafaranga nyine mu bundi buryo igufashije ariko iyo ubwayo ntabwo iguhemba none se urumva wagiye kuri tictok utizeye izo ntambara n'izo komenti mbi nkuko umwihuti niba udafite umutima ukomeye bivuze wowe ntawariwe warabikubwiye nyuma yuko ubitanye nabyo kubera icyo utagivinga apu waje kumenya gute ko nyine ugomba gukorera abagukunda kurusha abakwanga so njye mara guhurana iriya bodishemingi ni cyo kintu cya mbere cyatumye abantu bangunda ko nacika intege kandi imura na bodishemingi nyinshi kandi ugasanga abantu benshi bantuka ni abagore bagenzi bangi so impamvu nacitse intege nari narinjye gucika intege titi burawuni ndamushimiye he just ah cam into my dm arambwira akenshi ya ni uko nguko abasitari tubayeho baradutuka ibintu byinshi but give up apu uzi icyo ushaka uzi impamvu wagiye kuri tictok yaba nabyutse nabaye undi muntu ndongera ndakora yego iki ni kimwe mu bintu unyeretse bagututse cyangwa se kinanaremereye wenda kiri ku ruhande ibindi bintu ujya uhura na byo kuri tictok ni ibihe by'abantu batera amakomenti n'ibindi bigiye bitandukanye a ikintu nabonye kuri tikitok hari abantu bagukunda mm. bagukunda cyane mm -hmm. bakanagusubiriza nyine hari haigihe umuntu agutukukanarira ukihisha hari abantu mm. baza bakagusubiriza nyine mm. ukavuga nanje iki kintu nari kukivuga ariko ntabo nigize nyivuga mm. so bakagushyigikira muri business zawe mm. ntabwo ari ugutukana gusa hariho n'abantu beza yego hariho n'abantu beza bari kindi yego yego hariho n'abantu beza bari kindi ariko abenshi nanone bakagutuka bikagutera ikibazo hari abantu benshi uba usanga babangamirwa no mu isi bisanzwe na bodishemingi nk'uko uri kubivuga bamwe bakabibereka abandi bakabyandika abandi bakabibabwira ubundi se ni ryari ari bodium ishobora kumusheminga ni igihe nawe ujye wireba muri miruwari ntukunde ikintu uri kubona ushaka kukubwira ngo ufite igikara kibi wakireba muri miruwari ukabona ni kibi iyo ngiyo iba yakwafegise cyane ariko igihe babikubwira wowe wakwireba ugakunda ibyo uri kubona kipu goyingi biyu ntabwo imana ijya kukurema yigeze gusaba uburenganzira burenganzira akuna ushatse no kubihindura wabihindura uko uteye wabihindura simba nasa abantu babagisha bakakora biki none se uno muntu nk'ubu njye nkurikije no komenti wari unyeretse yasaga wenda nkuvuga ko wenda ushobora kuba ufite amabere manini rayiti kandi sinjya mbona ahubwo hari abantu bo hanze bibagisha bahubwo kugira ngo bagire amabere manini se none se gutari bodisheming mu gihe ahubwo hariya bibagisha kugira ngo bagire amabere manini hari nk'abantu huhura n'abafite amabere mataka n'amabere arambangamira yaba imana yera amabere manini ibyo bintu by'amabere rero singunda no kubivugaho cyane nk'uko ubivuze hari abantu biyongeresha so ngewe ukuntu umeze ndabikunda kandi nta n'ubwo nzabihindura nta kintu bigutwaye niyo mpamvu n'abavuga baba bavugira ubusa ninjoro twaze tugana n'umuntu turi kuvuga turi kuvuga ngo ese wundi nk'umugore mwiza umuntu yashaka ameza ati tukaba turi abantu batatu umwe akavuga ngo ngo ngiye mwiza ni gushaka umugore mwiza nyine ifoto tuge nk'undi foto undi akavuga atari ngiye ifoto ntago ariyo imata ahubwo umugore ni ikindi kintu kirenze ubwiza undi agahita avuga ati ahubwo ati abagore beza kenshi ubu usanga ari n'ibibazo ubu usanga ari ibibazo uzanye mu mutwe we kuri sayidi yawe wahagarara hehe uwo ni umukobwa ngewe nk'aho ufite umusaza wawe kuko sinnda umugore ariko n'umugore nifuza kuba umugore wese uzi gukora aba ari umugore mwiza uzi gukora uzi uzigushakisha ibyo bintu by'ubwiza twese nta muntu ukoze muri zahabu tuzabura bizashira se sehashi kurebe hariyo abantu bari bateye neza ariko gukora bikugirira akamaro umuryango wawe bikakongerera na confidence komfidensi songe kuri njye umugore uzi gukora niwe mugore mwiza iri wabyumvise ko mbatsinze dore nuriya mugabo twari turi kuyiburana na ho ninjoro yavuga ko nta warushyi gikiki yarya warushyi gikiki rate hari agatambye uriya ariyo yatandaraje ngo umwize ntizabahanga ariko nanone ngo umugore uzi gukora eee njye navugaga yuko ubwiza ari ibibazo navugaga ko ubwiza ari ibibazo cyane cyane tuko nakubwiraga rero kenshi ahita ugongaho ndumva turi ku ruhande rumwe rato ni byiza tugiye kuganira ku bintu byinshi kubera yuko uri umuntu ufite ibitekerezo byagutse kubera ko ni kenshi ntabwo ari kenshi uzabona umukobwa udapfa gucika intege abandi bakobwa uba usanga yaragiye muri ibi akabivamo akajya muri ibi akabivamo akajya muri ibi kubera n'ibibazo yagiye ahuriramo nabyo kano kanya ukurikije ukuntu urubyiruko ruri gukora wowe ukurikije abakobwa cyane cyane ubona bimeze gute barashaka gukora ntibashaka gukora hari abakobwa badashaka gukora mu by'ukuri akumva ko ubwiza bwe buzamutunga wumvishe dabiju akaririmba yaririmbye ngo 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 bebe ngo waravuze ngo ntaho ukizangiza ngo nurebe aho ukingirije ngo bodi bodi abantu benshi buriya kugenda nka ufite nka platifomu nini ugafuka abakobwa ngo ubwiza bwawe buzagutunga ngo ikibuno ntabwo bizagutunga sheri so ikintu cyiza cya cyambere cyambere ni ukuba ufite nko mu bintu by'umukobwa agomba kugira ni ukuba ufite nk'ibintu bibiri bibizi gukora neza rumva nimba ari mekapu se nimba ari uguteka nimba ari iki nyine byangaha bijya ahandi ariko wikicara ngo byaranze ngo reka nicare kuko hari n'abantu tujya tubona barize nk'ubuganga ukabona kora muri airport cyane nkange nizi mibare ndi umunyamakuru so ntago nyine hantu uteganyiriza ariho ubonera ntago wacika intege byanze aho wateganyaga ushobora gushaka iyindi nzira plan b se sui isi ikibaho none se amafaranga yose twese byose tubikora kugira ngo tubone amafaranga wowe ubyumva hari ikintu bitwaye ko umukobwa yabona amafaranga aho yayakura hose tuvuge nk'urugero wowe uyakuye muri mekapu yewe undi ayakuye mu kwicuruza bodi ye nyine imurishije amafaranga mwese muri hariya umuhagaze hariya ugafata Kesha yakoreye amafaranga yarayakoreye ugahita ufata undi wayakuye muri bodi biba bitandukanye hehe muri iya hantu bitandukanye ni kuri mento helufu urumva wamuhaye akamfata akavidewo ehh kandi koko ehh mukuriremo aha harimo n'abamama z'ibyakatari nabyo turabigeraho umani ehh ehh banza umbwire itandukanye ry'abakobwa babiri nari nkubajije ngo ufashe umukobwa ukamushyira hariya umukobwa mwiza hanyuma we akoreye amafaranga yarayakoreye nyiri mu buryo buzima eda yakoze akazi yagize ati undi ukamushyira hariya kumwe we yayakuye muri bodi yaryamanye n'abagabo yagiye mu byinshi byinshi bitandukanye ariko bose bayafite bose bayafite hari ikibazo abantu batandukanye ni kuri mento herifu ukuvuga ngo umuntu wigurisha mento herifu ye iba iri down usanga akenshi afite trust inshu anga inshu nyine ukamureba ukabona atameze neza yewe ariko umukobwa wuze ngo ndabyo ukanjye ku kazi njye nyabugogo kurangura nzengurishe uriya mukobwa aranaryama atekereza ejo nzakora iki ejo nzakora iki yanavuga ati ntabyo nabonye ariko ejo wenda nzabona igishoro ntongere nkore zo buriya we kurara araratekereza ura mugabo yambabaje uriamugabo nabwo yanyishyuye izo mental health ziratandukanye rero abantu bitandukanira ni kuri amafaranga ashobora kuyabona yose aku buzima bwo mu mutwe bwabo buba butandukanye none se ko tuba tubona ku mbuga nkoranyambaga abo tuzi bakora ibintu nk'ibyo ngibyo baba bagaragaza ko bishimye bameze neza barh ubuzima buhenze gute mental health yaba ikibazo kandi btuba tugabona ku mbuga nkoranyambaga baryoshye kuri snapchat kuri tio kugenda kurid ugashoyinga ofu nibyo twese twabaye adikitedi ukerekana wasohotse ukararurira ukararurira wenyine mu buriri ibyo byose twabaye adikitedi kuko sosho mediya niko twayisanze tugomba kwerekana inoze yacu nziza sayidi yacu nziza so ni feke rayife sosho mediya ariko bibaye byiza nyine washaka utundi tuntu wikorera ukajya unisengera imana kandi buriya iyo ukora ugasenga ibintu bigenda neza cyane bigenda neza cyane igihe w'uyu munsi nabonye gukora kw’Imana ariko ndabibona buri munsi ariko uyu munsi ntabonye neza cyane kabisa abantu benshi n'urubyiruko rwinshi kubera kwirirwa babona ibyo bintu kugira ngo bazandasitaninga ko ari feki layifu nk'ubu uri kuvuga ngo ni feki layifu kandi uri gukoresha imbuga nkoranyambaga yewe n'abandi nk'umuntu twemera ku mbuga nkoranyambaga hano nko muri mu rwanda shadibu ni umwe ni mu insitagamu mwiza cyane n'ahandi hose ariko nawe samutayimuze ngende igeze kumukoresha interiviyo aravuga ngo ikintu yicuza ni ukuba yaramenyekanye akaba umusitari none kandi sitiri uracyari umusitari arazwi umwana uba ukurikirana ibyo bintu yabyemera gute mu gihe n'ubundi mwebwe mu birimo ngewe ntabwo nkurugero umuntu wese wabaye umusirikare iyo umubwirenganye kuba umusirikare arakubuza benshi muri bo kandi we ari umusirikare yaramubaye ari nawe n'ako kanya nicyo gishobora kwizeza umwana kikamwepuruvinga ko ibyo muvuga ari byo life fak lifekari dekaduye kuri icyo cyo kwamamara kwamamara mu rwanda ntabwo bimeze nka uganda cyangwa kenya cyangwa tanzania urumva nka buriya shadibu yaba ari nko muri kenya uganda ntabwo yari kuba avuga ngo aricuza kwamamara kuko ubona sapoti nyinshi urumva ukajya unyura n'ahantu ufite n'imodoka iriho purake ya shadibu urumva kubera sapoti y'abantu utera imbere ariko mu rwanda nk'ubu ngubu ngeye ntegamoto nkahura n'abantu ngo dore kenshi so kubamamara mu rwanda ntabwo ujya ubona sapoti nyinshi bikakubabaza ko uzwi nta mafaranga kandi ikindi urazwi n'abandi bantu bakubona abagenzi bawe b'abanyarwanda bakakugirira ishyari bakagutuka so i think aricyo kintu mu rwanda dukwiye kwiga gushyigikira abantu nyine bazamutse uba watutswe cyane uba wabwiwe nabi nka burashadi bwo hari ibihugu byinshi yagiye ahagararira u rwanda ugasanga muri komenti abantu bari kumutuka ni abanyarwanda rero akavuga ngende icuza kubera wenda sinzi imitungo yiwe ariko ntago bingana nko muri umukontenti kuri wo muri tanzania ukizamuka ejo usanga afite imodoka ye afite inzu ye ashowenga ofu rero twebwe mu rwanda ntago nta mafaranga ntaki nyine ni ukwamamara gusa rero ukicuza nyine kubera iki ikinamamaye kandi nta nikintu gifatika mfite mm. buriya ntakuntu bihuye n'ibitekerezo by'abana bo mu rwanda nguhe nk'urugero mm. ushobora gusanga ngye nk'umujene umu ugasanga abatipe tuziranye mushobora guherera mukabara kakugurira icupa ry'ibihumbi magana abiri mirongo itanu mm. ariko akaba taguha ibihumbi ijana wanamuhamagara uh -huh. umuguza bikaba bitakunda tuvuye no hey. kubykuvugan abasitari n'ikiubona atariko ahubwo abanyarwanda muri rusange abenshi duteye mm. mm. kuba nyine ntaguha iina aiko kitakugirira akamaro ntabwo nyine umunyarwanda mu mbabarie ko nkoresheje umunyarwanda mm. nta munyarwanda ujya wishimira ko utera imbere kumurushe mm. abashaka ashaka utera imbere ariko niumurushe no mm. nibwo ari ukugira iki akugurire ariko kashi no kuko kashi aravuga se wunzi imuhaye akagenda akabyazamo nk'ikintu so uko nk'uko tumeze ariko mva tuzabihindure kabisa ntago mfite ijambo rinini cyane navuga ariko igihe maze kubona ni uko na muntu wishimira w'umunyarwanda wishimira ko utera imbere ku murushe n'ab'abahanzi yego njyewe nabaye hanze mfite abanyarwanda b'inshuti zanyu bafite utuzi twiza njye mfite akazi kabi kabe nawugeza mbwirango uvayemo nkushakire hano nkora kugira ngo nyine udatera imbere kumurusha murusha ya ugore tunabyinjiramo wabaye hanze hehe wowe nabaye muri romani wabaye muri romani nk'igihe kingana gute imyaka itatu imyaka itatu wari wagiye muri romani gute nagiyeyo gukora bisanzwe ngo waplinz akazi kigali se cyangwa umuntu uri yoni wagushakiraumuntu uriyo ariyo arakwaprngira wabona akazi kagenda muri uomani harya ntibisaba visa nibiki e, ako gukora interview muri e, ye, gu, eh yego ubuzima bwo muri bumeze gute omani omani ubwo si kwa mujahadini omani rembaabuniabarabu e, cyane mm -hmm. mwambara amakanzu mukikwiza mm -hmm. imikorere yaho iragenda mm -hmm. nta kibazo cya umwana none isuku cyo wavuyeyo hariyo abanyarwanda benshi njyewe naje kurangiza kwiga kuko ishuri rijyanye ntabwo twiga onulayini naje kurangiza kwiga imana nibigenza neza zarangiza uzana tunasubirayo Tugarutse gato kuri bya bintu by'abakobwa twavugaga hari ibintu byabaye bajyaga bavuga ngo dubayini bari porutapoti n'ibintu nk'ibyo ngibyo by'ubuzima abakobwa bano bakobwa tubonanyi ku mbuga nkoranyambaga bicuruza n'abaherwe bacamo banyuramo muri muriomani ho birahaba akenshi babyitaga Dubai lisi. bira bavuga ngo eh ba hey, ngo bakabahanga mm. baka baabagurisha ibintu bibi cyane nyine bishoboka ah, ba barabesa nj mm. ndi muriomani narakora cyaneataha mm -hmm. n'umugongo mm. so i think ko um, ndyatinkmugomba guha space n'abandi bakobwa bari muri omani bakora mm. nzahora mbavugira kubera mm. turakora abantu mm -hmm. bakavuga eh hey, hari n'umuntu yavuze muri comment ngafite video yanje ndi ndikonsimbwa uri konsimbwa ngwagenda ikonsimbwa urumva muri o mani urakora ugahembwa abantu bariyo batunze imiryango so biriya bintu bavuga ngo babafata ku ngufu ni kwa kundi abanyarwanda ari abanyarwanda b'abanebwe bagira akazi kakabananira bagatangira kubeshya ngo babafashe nabi ngo babagize ku ngufu ni abanebwe ni ubunebwe nyine burabicana mukajya musebya abandi bana bariyo muzamuvuga ngo turyamana nabi none se uretse wenda ibyo muri romani wowe nta sitori wenda z'abandi bakobwa ujya wumva nge kukubwira ko ari ubunebwe ni akazi kaba kabananiye niyo yahura ni umu mubi wenda agashaka kumufata ku ngufu ariko ntabwo ari bose uzarebe abantu bose babivuga baba bavuye batarangize kontaragiti kandi iyo utarangiza kontaragiti akazi kaba kakunaniye rero ugenda uzingugure mu butembere umwana aba aragukoresha monchere ariko nanone akaguhemba rero hari igihe ajyayo agakumbura uwo muyiferendi agakumbura iyo famiye agatangira kubeshya nababa babeshya abakobwa bariyo barakora cyane baranahembwa mva mubahe umwanya kabisa kabisi mwamuziranye bake mu bakobwa bajya ku maporoti dubayi za nigeria muziranye gusa nyine kuba muziranye uzanye n'umukobwa ariko ukajya muri poroti dubayi ntazina turi buvuge it's ok hari abantu batunzwe n'izo poroti ukabona na se wese ujye ubona nko ukoresha sinapucati nayo nayo ni ukujyaho ngiye kureba abantu snape chart umukobwa buri munsi aranywa champagne yaguze imyenda yagize iki ni akazi akora nyine nawe marinnyi aba aba kandi mba ari byo yahisemo who am i to judge demu ntabwo ari uk'umujajinga ahubwo uwutekereza ko buriya nk'uyu mukobwa agiye guhura n'umugabo bataziranye urabona reka tuvuge niba ufite boyfriende ufite boyfriende uramufite ubona boyfriende ibyo ari byo byose hari ukuntu nyine mw'inkakabyezi mu kwihakabyizi kuko ubyemeye ni gute akabyizi ni agakira akabyizi mugahura mugasohoka mukajya kuri deti mukaganira nyiri uwo munsi mukawuharira na nyiri niko kabyizi ntawe njyira nta kubeshya eee ntawe ugira muhana akabyizi nawe peee uwugira ameze ati ni besito nawe peee uheruka boyfri ntiryari muri bibiri na makumyabiri ibiri na makumyabiri ni bibiri na makumyabiri ni bibiri na makumyabiri ni guheruka boyfriendi nta nsengeri ujya gukorera amafaranga nubunguberega ntabwo ndisunganya ngemaza amezi abiri mu rwanda mbashakisha mbashakisha umwanya wa boyfriendi nawe umfite ntunese ubwo ngubwo uheruka no kubona fegisiyo bibiri na makumyabiri byose uri umuntu niyo waba uri bize harijenshipu naturayinze ndi muri o ariko yara feyirinze ariko ntabwo njye nyibara kubera ntabwo yagenze agahe gatoya kandi yari disitense hereshenishipu ntabwo ndongera kugerageza n'uruhu guheruka uheruka fegisiyo bibiri na makumyabiri se cyangwa hari uku ntabwo nibyo yaba ngo abanywamo cyangwa se ntabwo ari uko baba boroheye nibwo nyiheruka nshakisha iyo umuntu wese ndamureba nkamubona umu kinyanza wowegeze ariyo reka tuganire nk'abavandimwe n'ubundi ntabwo abantu bari no kubyumva mpani nazo usengeye ikibazo cyane njyewe narababaye narababaye nyine ntabwo mfite umwanya wo kongera n'imyaka ndimu ntago inyemera kongera gukina narakinnye nyine muntu waratoye ejo bundi se wowe iyi naratoye ifite tuweniseveni rero ndigushakisha buriya umu boyifereyindi cyangwa umufiyanse ni mwana imutanga kandi nanone niyo mbyiza imana namubona nshyigikira mu byo nkora hari umuntu uza akagusubiza hasi so awishi ko nabona umuntu nsapotinga ngo tukagerana kure apana umuntu nyine uhora ugusubiza hasi none se uko uvuze ko wababaye wababaye gute mu rukundo kuburyo bishobora gutuma ngubuka kandi n'ubu ngubu mwese nagura ababara shange uzajyeyo uzambwire hari umuti witwa philemon yariyongera kareyamunga ngo niba ugeze mu rukundo wicara neza ufata amasomo mva reyona arababaye nka janitila byagenze bite api ntabwo nshaka kubisita nta kibazo ni ukubinyuramo twigendera nsugura cyarira nk'umuntu wababaye nshakira ze yaranashize byagenze bite mbwiru acyari ntabwo nasubira muri sitori yose apana sitori yose nyine hari ibintu umuntu aba yaravuze ati umuntu yankora ibi n'ibi yego nyine njyena arizeye cyane hamakwakunda icyizere cyawe nyine nk'umuntu agifata akagisenyi ndatse wari hapeni tu meyi yakuze ikizere nk'ubu reka tuvuge ngo nge harimo umutipe nzi wababaye umukobwa yamubwiye yuko yamuteye inda urukumva bahita bakora ubukwe umutipe nyine yanga kumuteza isi n'iki uwo mutipe aba ari umuri shopu izi mani n'umu poroduwisi abantu benshi baranamuhuza ariko ntabwo ari we wamuvuga arangije ahita yihutisha ubukwe kubera ko yateye umwana w'umukobwa inda barabana bibiri na makumyabiri ahari uwo mukobwa agiye kubyara bya romometisi iyo yaba oke ni umurongo w'ishobizi kandi uzwi cyane nk'umuporodisi ujwi ntabwo wenda baza abantu ba makuru kandi ntabwo nshaka kuvuga amakuru y'umuntu ari purayiveti bwa mbere ariko byabayeho ubu nk'ukuntu yamuburekinze ubu yagukoreye ibihe bya akishari wihada tingi ituziranye cyane kwa uba wizeye umuntu uvuga ndamwizeye bati he had anada gafurini wumva sinzi n'ukuntu bavuganaga maybe yari afite fone ebyiri i don't kno twatandukanye kuri sevante habura iminsi ibiri ande sevante iwa mukwa kabiri mukwa gatanu mu kwa gatanu atakora mariage nyine hari ukuntu abashuti bawe bakubariza amakuru bamubaje basanga bari bamaranye imyaka itatu bakundana njye twari tumaranye imyaka ibiri akaba atipuza ko ari abarara aba ni abahungu b'i kigali kigali boyizi ntabwo ariko mukaba abakobwa b'i kigali ubwo nawe ntabwo wabura ku ruhande ukuntu wigenza nke mbese we musheri njye tunakundana telefone yanjye uyizi uyifite niyo ngendi wa muntu wumvira ariko nyine abantu benshi iyo ubumviye for granted nabihindura rabifata foru gurante niyo twaba dukundana nasohotse n'abashiti banjye boyfriend wanjye akambwira ndavuze ngo ta genda taha kubera ari umusheri wanjye abivuze ni we wari ufite ikibazo njyana nta kibazo nawe mfite nibyo ko nibimogakandi nizere ko karma mm. azayibona <laughs> <laughs> karma karma <will> we find you kabisa <laughs> yeah, kabisa i believe in karma urumva mm. mm. izagusanga ubugome <laughs> bwose ukora yaba ari mu rukundo yaba ari mu kazi ibintu byose ukora nabi bigusanga ukiri ku isi kandi ikijwi kikaza kikakubwira abantu ba emutiyeni uniyoni so bibaye byiza be nayise abantu bose duhura n'ibintu bibi ku kazi ugahura n'ibintu bibi tukifuza umuntu uduha urukundo uri kindi twese turabikeneye no muri supamaketi no kwa muganga nyine tubaye kindi isi yahinduka isi yahinduka tugatuma ducishamo akantu gatoya ko kwiganira mu buzima busanzwe dukomeza ho gatoya ndakubibariza utubari dutoya tworoshye tuno dusanduku twiza tworoshye cyane

ni dutatus okay, buriya guverineri atandukane na meya Ni Meya. se bifaransa Okay, guverine. Gavana. Eh. Abakuriye yose. Mhm. Mhm. avan meya ari kimwe na gavana Urumva meya ari kimwe na gavana. <laughs> nibyo ese <kuseka. laughs> <Niko seri. laughs> <laughs> <Mane. laughs> <laughs> Okay. gavana abakuriye u rwanda rwose gavana abakuriye u rwanda rwose noneho meya meya mu mujyi wa kigali meya aba akuriye akantu k'akarere meya aba akuriye ubundi akarere gavana akuriye nyine igihugu cyose gavana akuriye igihugu cyose hanyuma buriya utekereza ko nk'u rwanda rufite uturere tungana mirongo itatu ya mirongo itatu mirongo itatu oke ni ahongaho ni sawa cyane buriya utekereje wowe urabona tuba dufite nka minisitiri w'ubuzima abagomba kumenya mu buzima ibitaro imiti ibintu byose byo mu buzima uri butekerezwaho nka minisitiri w'intebe wakoreye minisitiri w'intebe abashinzwe ntabwo navuga ngo imibereho myiza kubera ko havuyemo sante ibindi byose ababishinzwe intamu ya musantere yose abishinzwe minisitiri w'intebe urumva tugira ngo umva amusobanurire dufite minisitiri wa reka tuvuge hari nka minisitiri wa ICT w'ikoranabuhanga nyine sibyo ubu usanga ashinzwe ibintu by'ikoranabuhanga ama interinete iterambere ry'ikoranabuhanga mu gihugu noneho tukagira minisitiri wenda wa wayidikaso abashinzwe ibintu by'amashuri nyine yose uburezi muri rusange tukagira minisitiri w'ubuzima abashinzwe ibigendanye n'ubuzima byose mu gihugu hanyuma ubwo minisitiri w'intebe we aba akora iki mu gihugu

oya nyine nuko mujijisha ni ukumujijisha urikumvaariko nibyo mani urumva ee ministiri w'intebe Abakurikirana na president. Eh. Nibyo. perezidanko perezida yananirwa nwh Okay. <laughs> okay. nta kibazo buriya urkumva uba wumva

umwaka ugira nk'iminsi ngari magana atatu mirongo itandatu n'itandatu nawe urumva kuruta ari uba umeze neza cyane uri kumva ugiye kumbaza ikindi kigoye si cyo cyanyuma seho ya ka ra ka nyuma ka ra ka nyuma wizeza abafana ukamubaza akantu koroshye mu biri hano ceyamani erike nawe ni ceyamani uri kumva muriya uri kumva utekereza ko efe ariko ibyo biragoye kigenda nagiye ukubaza ikigoye efe ni iki ariko kiragoye naba nkugoye sibyo ukatane nabyo ubamo ahubwo utekereza ko ari leta yandukanye riri hagati sibyo wareka ngo aza akabazo koroshye mbese nibuga indege yavuye i kigali igenda muri tanzania si wagiye muri romani wehobwo hari iyindi yagiye ivuye i kigali ijya muri romani irangije ikoresha isahani igica igarutse ikoresha iminota mirongo icyenda kandi abantu umubare w'abantu n'imizigo uburemere byari bimwe ubwo byagenze bite ngo yavuye yavuye i kigali ijya muri romani ikoresha isaha igica iyo sahani yewe ubu ya nyine ni ko byagenze yondegi yarihutaga cyane ntabwo ari nk'iza bagenzi bagendaho noneho yari boyingirwa irangije mu kugaruka ikoresha iminota mirongo icyenda kimwe si isaha n'igice aha itari hahahaha ntakibazo gariya moshi nicyo cya cyanyuma noneho ni cyo cyanyuma gariya moshi ikoresha amashanyarazi iri kugenda iri kwiruka cyane buriya umwotsi suhora ujya imbere cyangwa inyuma ndajya muri gariya moshi padi ukurikije nyini bya physique fizike ukurikije ukuntu urumva gariyamoshi y'amashanyarazi iri kugenda iimbere umwotsi waga nyuma cyangwa y'amashanyarazi nawe nta mwotsi ah oke cyangway nisawa wifitye tatuwaje rt yo tatuwaezanditseho ngo zivuga iki iki ngo cyangwa reka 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 oya wakoraho nange nakoraho ikiatshoeksh handitseho ayame capiyoni mowa dani akonkara ndumutsinzi no kurushaho ni ukuvuga ngo more mowa dani akonkara ubwo bivuze mu kinyarwanda ngo ndumutsinzi no kurushaho ni kano kanditse muri bibiriye ubwo ukuvuga ngo more than a akonkara bivuze ngo umutsinzi no kurushaho ndi umutsinzi no kurushaho iya meyampeyoni mowa dani akankara akankara ushobora kuba wari uri kuyanyuza nabi ntakibazo kubera mu karase noneho se kubera ikigo wahisemo kwiyandikaho gutyo iyo i think i was deppressed kubera ko nayo nde ni umutineja wirangiza kwiga twari twagiye muri turipe uganda tugenda n'abandi bashyite iwacu gwa dushyiraho tatuwaje igihe imitamo uko banyandikaho gusa ikoranabuhanga muri corral ubwo ni corral yagiye muri turipe se oya ni ishuri nyine kubera kundi murangiza kwiga twarakoz ariko international turipe twarayipanze twarakoteje none se ubaka akanya wenda wakuze ugiye kwishyura tatuwaje bakunyakwishyuraho iyo ngiyo ntiyindashaka kuyisiba barambujije ariko nzareba nzage nka dubayi ni wowe ndashaka kubikora neza ninde wakubujije nyine mu rwanda abantu bose nagiyeho barabyanze yewe biri ahantu habi ngo bishaka kumviraho inkovu bishaka kugutera kanseri ubwo nawe nimba utarayishyiraho ntuzayishyireho uzicuza ngiye ntabwo najya tatuwaje nicyo kibazo cyari gishyira agiye gukurikiraho ni abantu benshi cyane oke ngiye hari n'undi mukobwa nasanze yari afite tatuwaje nkaho ngaho iyo yawe iri ariko yanditseho ngo mayi layifuzi yarashyizeho umutipe bakundana icyo gihe uwo mukobwa yakundanaga n'uwo mutipe agera kuri revue asanga ngo uwo mutipe ari kurya umwana munsi we kandi bakundana ariko tatuwaje mu bantu ikibazo nta bahungabahungabahungu ndaje mubwire nibyo bakobwa sinabikubwese ko wa mutipe wa mukobwa yabyara mu uwo mukobwa rero yicare yike uri kumva nawe wari nikintu wabwira umwana kandi utashye tatuwaje mbabarire ngiye musabye mbabazi ngiye nayishyizeho nyikunzi ariko nanone kubera njye nahuye na shemingi nanone y'undi mwana nagira ngo umuntu najya mbona insitade yo kuvuga ngo uwo uriya mwana afite amabere manini ajye areba tatuwaje kandi kuko byarakoze umuntu wese wambonaga yahita areka kwibanda ku miterere yanjye agahita ajya kuri tatuwaje but now ndicuza nayishyizeho we na wose tweyini ubwo waba mu tuwenti seveni ducuza pe rero ntuzayishyireho kuko uzayishyiraho wicuza cyane cyane iyo arekeye boyi fereyidi cyangwa gari fereyidi donati urwo rukunzi urimo ruzarangira ariko zo zose zizarangira nshya zizarangira ariko se ubundi nange nta shiringira umukobwa mwiza w'ibintu wabuze ngo eee bazerite reba ku wambaye babona uri buhita ujya kuri denti oya wabona uri butujya kuri deti reba uko uniyambaye njyewe nukuniyambarira njyewe wacu turaba divi turaba angilikani turaba rukore niyambare ya neza reba uko ayo yose turashize wajya turaba angilikani twebwe turaba rukore nyine nibo barokore n'ubundi ubundi ko n'ubundi mboga zibona abana uriya musore nubwo ntamuzi ntanabazi mukundana ariko naribonaga ko azakubabaza nanjye nawe abibonaga mwavugarekareka twakundi nyine aho mutagatifakugira inama ukamuca amazi ntarabibonaga o yazi ntuzi ko ujya ukomeza bakakumwihambira umva se njye ntabwo nshaka kwanga umuntu mbangiranga amakosa mbeho mbangiranga amuveho sinakubwe karuma nyine wowe uzahore na karma ngewe ese muri buriya wenda n'umuntu badukurikiye abantu benshi bagukunze narebye muri komenti z'abantu bagukubise mbonaremba bakuvuga ko bagukunda cyane ubundi ushobora gukunda umutipe umeze ute ngewe shira rero ujya mu rugo nyine rurizana ariko byagenda neza umutipe ameze gutya nge wenda kwariti tayime muntu mu si ubwo umuntu umeze nk'ikijumba akaguha umwanya ikijumba si umuntu w'ikijumba nawe uzi mboneje wundi mugabo muri zimba uri kuvuga shepe mbizikari ngo yashange wundi mutima hari umutipe umaze gutwara ikamba ry'ububi muri muri zimba bwe imyaka ine Mani mundi. wnnho twahuriwira rer ni nk'umutipa umeze gutewezia bisanzwe jepfa kuba mental taeth yanjye <laughs> utayshyira hasi oya trumvamwamaze guiuza nse je awe n'abantu benshi beza sheri bafite n'amafaranga ariko dispi ikabyica byose jeng ndi muntu nyine yeah.

shafi cyangwa debeni bari ahongu bameze kuri bafite ibitaye nk'iby'ibipapa shafi shafi undi wo muri amerika bavuga kuri nuza abahungu bafite ibitaye nk'iby'ibipapa we na debeni we pamela urumva yaramwaruye rwasigaye shafi kandi nawumva ngo afata amano batamubeshyira shafi nyine ntago mvuze nyine tangira na nyine bafite abahungu bafite taye nk'iz'abapapa e nk'iz'abapapa ngeweho nawe mfite taye nk'iy'abamama wowe wa nterwa wanambwe ngo urisingo ubu ngubu mbwe ngo ujyane kuri deti naho urahemakana wahita ugira ngo nta kubenza ngo umukobwa umukobwa umutipe nako umeze nka de uteye nka de ben niyo mutipe wakunda afite n'ubwanwa cyangwa ubwanwa si ngombwa ubwanwa nyine nyine kuri aya nk'abapapa hari abahungu ubona ukabona umeze nk'umupapa nk'uriya buriya ameze nk'umupapa uriya nta bwanwa afite buzaza ni uko akiri umwana urumva nyine bameze kuriya ubwo ngubwo abadukurikiye babyumveka mbese anakora jimu kubera ko ngendanye arya cyane no guteka nzanyamutekera aryareka ajye muri jimu tutazarwara diyabete aha kandi biriseri uraza kumubona yego hajya kuri Instagram witwa gute ivete keshi ivete keshi ubungubu ariko nawe nshaka ubu ndi muri hiringi janine akaba ari muri pendingi ndi muri hilingi janine nyuma rero niba hagomba kuba hari umuntu uri kuri peni peni asa ibisire mani warababaye asa umuntu wababaye umukobwa mwiza gutyo n'iyo mbonye umuhungu ngira ubwoba ntubwo ikiza ni uko ndi nyine ubwo ntabwo babagize nyineybunye umuhungu giruguaikogendaumupapause kesha wambwiye gukora ibintu byinshi kandi tugomba kubivugaho sibyo kandi bavuze ko abantu bagukunda kenshi usanga bagusapoti ingamo byo ukora ubukanukanya ni yego abantu bashobora kuguspotingam ndabashima abantu bamaze kunteza imbere ubwo skin care ni ibicuruzwa dukurikiranye ushobora ko skin care ni ama yo muri korea acuruza atuma wita ku ruhu rwawe so ndana hostinga everisande dewe reka turangage tutindega dukora ayo ma kuko niyo umuntu ashobora guhita ok ndaza kukwereka ifoto yanjye noneho arayakoresha no kuyakoresha uze kuyihereza uriya mugabo aze kuyishyiramo ni we ditinga noneho mbwira umuntu ashobora kuzibona gute ni ikihe kigashya kazo ni indi muntu ushobora kuzikenera urakoze ifite shopu mu mujyi muri chike ariko hariho na nimero zanjye kuri social media zose yego za business abantu mumuhamagara mukambwira ngo muramfana murakoze ariko mujye munangurira cyane mu nyine nimba ufanangurira si byo ubu nkange urabona uruhu rwanya nta mavuta rukeneye urayikeneye urayikeneye ni nk'aya korikire runyineye uruhu rwawe rurerure ruduraye rurumagaye kandi nzi ko nanyweye amata amata nyine birumvikana ruragakora kakajya gashayininga neza aha wakunda umugabo ufite agahoga shayininga ikibanza abagabo ntabwo bajya bita kuri sikini ke baba bishakira amafaranga ariko nyine nka sheri wawe mufite wazimugurira ukamuha kado ntabwo bihenze wowe ntabwo bihenze bigeranje n'ukuntu bikora so hari na fensho ntaryo babyita fensho ndi gufungura hari mu mujyi fenshi kuri iki ni kwa kundi uryama bakakwita kuru bakagushyiraho masike uduheri turimo bakadukuramo yego ndabibona bakagushyiriraho ibintu by'imyotsi yego eee so imashini yangiza ejo nzatamba kora piburisite n'umuntu ubikora ufitemo porofeshono ni amuhamagaye tuzi ko tujya kujya dukorana nkama nzabishira kuri sosho mediyo zanyu zose abahungu nayo barayikoresha nge nzaza dukora ikiganiro bari kuyinkorera ntabwo umuntu aba yambaye ubusa oya ni mu maso gusa mwane aho ni sawa cyane uri kumva hanyuma muri izo porodagiti ufite nge ni numva ariho nshaka kubanza kumva neza hari kinza ishobora gukora iki krinza yoza uhu isabuni yo mu masoin ugakurikizaho tona uh -huh. ituma ikuraho twatwanda twose isabuni itakuyeho kuraho tuno tw'umukara tuntu tw'umukarari udufite ndufite ndakwereza ifoto yego hama ugakurikizaho seramu uh -huh. ituma nyina uruhu ruba neza softi ugakurikizaho amavuta ugakurikizaho sunscreen yego package yegibari f pake mm. umuntuashobora kuz mm. kyemuhera rimwe mm. eh uh, skin uh, care no kwitukuza niahantu bihuriye care itandukanye n'amavuta amavuta nayo yabazanira ariko amavuta niahantu ahurira na skin care yeah. yeah. yes yego hanyuma urana hosting nda hositinga muzajya mu mbabarira muze gaze amu evuri sande ade wevu niho nkorera bye saa kumi n'ebyiri nagezeyo ubu wagezeyo ntabwo byoroshye kuyumva uryumvira muri kirabu ariko muri kirabu urumva uyu mukobwa ufite shopu muri muri ukajya no guhositinga hari undi mukobwa udukurikiranye aramutse abonye iyo shopu muri abavuga avuga ati enyeyemani ahitamo patro ceo ufite shopu kubera ikinyo guhositinga kandi urabizi ko akenshi abakobwa bahositinga ari ukuntu bita amazina agiye atandukanye undi ndaya n'ibiki bigiye bitandukanye ni ukubera iki ugomba gukora ibyo bintu byose njyewe ntabwo nzareka gukora kubera ntabwo ndagera ku nzozi zanjye ndacyatega moto ndacyakodesha kure iyo shopu kuyigira ntabwo byari byoroshye n'ibindi byose kubigeraho ntabwo biba byoroshye rero ntabwo ugera ku kintu uhita uvuga ngo nagezeyo komeza ukore none se ayo mazina bita abantu Abantu bahosting rero kibazo cyacu Mhm. twebwe nango turi ndaya nango nodutahana abagabo sibyo ese umundi buri mu batanye cyangwa ubundi buriyandimwe mmubatahany cyanwa bababatahanye jwewe rmvaayengombwa ko nane umugabo ni jyumutahanasinsi wanjerike kireba nk'ikintu watahanye hariya reka ni umwana wanjye eee nyine niyo mpamvu wamutahanye hafi urumva ntabwo dutahana abagabo jya iyo mosite nzemo itanaha yego uba ashatse kugutahana ndetse watahana n'umuntu utazi usi isanzare kazungu ni hehe wabyumvise ntabwo abantu bose ntabwo babizi ibintu byo gutahana n'umuntu utazi jya n'undi abantu baza bakagura boto ndabashimiye ni muri viyayipi urumva ukagura bote ukicara muri viyayipi yawe nta muntu uzanga kumenyere nkwera icupa ryawe wisanzuye nta muntu mwazanye itahira niba unashatse uwo mutahana ntabari wowe ntabari njye ntabari wowe rero si undi wagura icupa ukarebwa wenyine abenshi bazana ibyana byabo bose niba bajyanye ibyo muri resitora resitora seyi nyina urumva niubundi sedeweventiaba hari abakobwa abandi urumva kuzana undi mukobwa atari nko kuzana ibiryo muri atario kuzanae nkoraneo ni abahungu gusaseriveri banje nibahungu none se ubundi umuntu wa hosti abagomba gukora iki gukora iki abagombagukra iiuntwahosti mu kabariaa abantu baje so bajeoiukuvuga fata telefone yanjye ngenge ahamagara yewe ako kazi koroshye hatari wumva wakagumamo ni hatari nahamagara muze the web n'ibiki nkajya kuri tictok instagram hanyuma uko abantu baje nibwo mbona inyungu ni aho ngaho mbonera inyungu ni izo guhositinga rero biterwa n'uko wakoze ariko ngira ngo ni n'umwuga ubu ngubu abantu bagenda bubaha cyane ngira ngo hari n'amababi abantu benshi bandi banakomeye nka muyango turakora none ku isi bona umumama wubatse ndamukunda muzabimubwire ndaza kubimukubwirira akshon ntabwo uyu munsi yakoze kubera ko twagiye gufata mu mugongo bianca umubyeyi witabye imana ariko uyu munsi ni ku wa gatanu eee n'ejo turazaba turikumwe nzabimukubwirira urikumva nzabimubwire nzabyibagirwe ntabwo ntabyibagirwe nzana muzana mu mugi wa uru munsi nzaguha amagara tumuzane ahantu ukorera si ibyo yambwe ngo azaze noneho nange kubwira ati nibura ubu ngubu biri kugenda bigira agaciro kuko harimo abantu benshi bagaragara ko byo guhositinga buyangara hositinga ba jox n'abandi bagiye batandukanye ni benshi hostinga kandi ubona yuko ni iki kintu wabwira umukobwa utekereza ko ashobora guhositinga agomba kwitegura nk'uko kuri tuwiti wabo kuri tictok bavuze ati baratukana bagira gute muri hosito ni izi mbogamizi zibamo abantu benshi banzingira social inxite hafi impamvu nahisemo guhostinga uba ufite umutekano nk'umuntu ukwanga kuri social media ni ahantu umuhurira uba ufite n'ibonsa nyine sha nta kibazo kirimo mu guhostinga kandi njye nta muntu unzingo ntago naje mbwira ngo njyanamo gutya urumva umufite wangiye warambwiye wahostinga ndahambwa yesi oke sa wahita nshiramo ntabwo ndajya guhositinga ngo mbone ngo muyango ngo yaje cyangwa abandi basitari wowe kora ibintu byawe ntuzagire ngo ngo kuko abantu ngo baje gukura nka kuri aba bamuya ba bahostinga ukabona abajokisi bagiyeyo biba ari byiza bisa neza ariko nk'umuntu nkangijya gitangira nkabona nk'abantu baraje biranshimisha cyane so ntabwo ari ngombwa ko abantu barenze baza kuko bahostinze icya mbere ni uko bose yinjiza wowe icyo ngicyo niyo ntego nta kibazo kiri mu guhositinga kabisi n'abo bantu bagutuka kuri soshoal media ntabwo baza nta muntu winjira atishyuye muri club ubwo umuntu muntu ukwanga se yakishyura kugira ngo yinjire ngo aza kugirire nabi biragoye yego ndisaba cyane ubwo ngubwo kuri instagram witwa yivete Kesha hasi byo no kuri social media nziza zitandukanye mu mujyi yitwa gute yivete keshi aho ushyiraho iki amavlog asanzwe ariko ndi gutegura ikindi kiganiro nzajya nshyiraho kivuga kuri mental health

eee ngendamuzi ni uwakera ni umumama kabisa ufasha abantu benshi tugucishijemo ijisho ngendamuzi ngendamuzi kabisa ni n'inshuti yanjye nyengera n'inama reka tuve mu bintu by'imyororokere tugane ku musozo ariko eee nibyo bimusinziriza eee tujye twiga reka duso dusengera s'ibyo nta ribingi se nta basengera zabishyiremo ntuzabikate na ubikate sawa mwana tugushimiye ko waturinze waturinze amanywa yose tugeze mu gicamunsi turagushimiye tugushimiye kubw'uburinzi bwawe n'urukundo rwawe rutandoreka ntuhabwe kandi ushyirwe hejuru mwana tugusaba imbabazi ibicumu byose twagucumuyeho umwami ntiwite ku byo twagucumuyeho tubabarire kuko turi mu isi yanduye tudufashe mwari mu mirimo yindi tugiye gukomeza abana na buri wese uduhe imbaraga kandi umwuka wera tuyobore mu byo dukora mu izina rya esi kirisita nsenze neza ye amen live